Haleluya. Amen. Amena. Ubwo rero kadusabe uriya mujama ahaguruke aturagize Imana. Haleluya. Amen. Mushyire imitima yanyu hamwe dusenge. Uwiteka Imana yacu, turagusabye, turaguhimbaje, uturindire ba sekibi baba. Oh Mana yanjye, ndakwinginze, ni wowe wantumye muri iyi si ngo nkubwirire abana bawe. Oh, ndakwinginze unyumvire ijwi n'iryawe warimpaye. Slay Queen agenda mu bahungu na pasiteri wacu ahari. Arakurembeje. Icyo nzafata kimwe njye nzahita nyirasa. Mbagenda na pistori njye nzakirasa njye Murakoze, Imana yacu ikomeze kuduha umugisha. Amen. Arakoze kudusengera. Noneho twasaba umukristo Kabirizi wane gahaguruka akadushyitsaho ubutumwa. Turamwemera. Haleluya. Amen. Uko turi hano twese ngira ngo turaziranye, abo tutazi nabo bashyashya turaza kwibwirana nyuma nta ribi. Ariko ku batanzi, ndakeka muri mwarimo abatanzi, banyita Janvier Wane Kabirizi, naryo ntimuryibagirwe. Naturutse ku itorero rya ADEPR Kibirizi, ndakeka bamwe muhazi. Naje hano nje kubabwira ubutumwa bwiza. Ntezaho gato yanjye nayisize mu modoka. Ndakeka bamwe muri mwe mujya musenga. Haleluya. Amen. Nagize ngo mwasinze. Ambo hano hari umurongo uvuga ngo bari hamwe ngo Imana irabasanga. Amen. Kandi natwe twese hano turi hamwe. Oh Yesu. Ushobora kuba uri aho nkaba ndaha, ariko twese iyo turi mu rusengero. Haleluya. Haleluya. Amen. Pasiteri uraza kumfashaho gatoya. Uyu mwanditsi yaravuze ngo hano handitse ngo iki? Handitse ni muri Matayo ibice 7. Ndahabona. Aravuga ngo Eliya na Enoki bagiye mu ijuru badapfuye. Haleluya. Eliya na Enoki, nibyo byari byananiye. Eliya na Enoki bagiye mu ijuru badapfuye. Mpamagara Imana ihita ibajyana mu ijuru. Ubuse nanjye nzagenda. Mpamagara Imana ihita ibajyana mu ijuru. Ndagenda mu ba mbere. Ni twese. Ni twese. Ni twese tujya. Uwiteka Nyagasani. Uyu munsi yagera ibintu birimo mu rusengero rw'Imana. Uwiteka ndagusabye ngo umunzanjyanire, uzamunjyanire mu ijuru kandi adapfuye nk'uko wajyanye Eliya na Enoki. Kandi na bose ntuzabasiga Nyagasani, uzajya mu ijuru. Amen. Amen. Mukristo Kabirizi arakoze, tumushimire. Twakakira umukristo umwe akaturakiza Imana n'ikorasi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ubwo mumbona hano rero uko meze gutya, ibi byose mbikesha Imana. Yego. Amen. Mumukomera amashyi. Nubwo mubona muhagaze aha ngaha cyangwa municaye, kuba muri aha ni Imana. Haleluya. Amen. Kuba mutaha mukaryama mugasinzira mugacya muri bazima ni Imana. Amen. Kadushyiraho agakorasi turebe ko dusubira mu ngo zacu kujya gucunga umutekano wo mu rugo ukuntu biba bimeze. Turabizi ba sekibi baba bari kutugenda imbere. Amen. Nzayitangariza amahanga we bayitangarire, maze bayirebe batinye we bayikubita imbere. Bayitangariza amahanga we bayitangarire, maze bayirebe mu mwanya we bayikubita imbere. Oh, nzayitangariza amahanga we bayikubita imbere, maze bayirebe batinye we bayikubita imbere. Bayitangariza amahanga we bayitangarire, maze bayirebe mu maso we bayikubita imbere. Yeah, nzayitangariza amahanga we bayitangarire, maze bayirebe batinye we bayikubita imbere. Bayitangariza amahanga we bayitangarire, maze bayirebe mu maso we bayikubita imbere. Ah, nzayitangariza amahanga we bayitangarire, maze bayirebe batinye sha. Bayitangariza amahanga we bayitangarire. Uwo ni Yesu, uwo ni Yesu. Amen, amen. Murakoze. God have mercy upon us. You don't know. Wetin be this? You don't know. Icupa niyo shuti yonyine Akina na Yesu. Amen. Mana usiko n'inzoga yari ishizemo se. Tumusengere padiri. Padiri tumusengere. Njye ntabwo mva ku nzoga pe. Padiri musengere. Mutuze njye mureke kumusengera. Nonse mushizeho no kumfata amande. Wadufashije tukamusengera. Ejo ntitwaze dusangira inzoga. Uyu muntu ndababwira ukuri, nubwo wazana imana zahe uyu muntu ntabwo yareka. Muceceke pasiteri Ntabwo mu izina rya Yesu. Tutabikuyeho mu izina ry'Imana. Mukureho aka gasusukuriro databuja nawe. Wapi ni agasuzuguro njye mfite. Pasite wikwigora, ntabwo uyu muntu yareka. Musige. Ah, mwihorere mwihorere, uwo ntabwo yareka inzoga. Yabaye. Ubu se kuko nta yindi nzoga nasigaye. Wamusengerera. Ibyo byose Mana tubivuze yanjye. mu izina rya Yesu Kristo. Ujya uza gusenga buri cyumweru none uzakizwa. Oya mujye utuma mva ku nzoga. Mureke Nawe tumutahane. urumogi. Uramuhe urahumeka. Mureke tumutahane. Ejo muri Mureke twasangiye tumutahane. urumogi. Padiri arabegera. Dusohore uyu muntu. Dusohore uyu muntu. Dusohore uyu muntu. Iyi ni Mateso Empire nk'uko mubibona gutya, aba ni abakinnyi tuba turi kumwe dukinana kabisa. Witwa Wane Kabirizi. Wane Kabirizi. Witwa Basirikare bro. Anita. Wowe witwa nde? Nk'uko umuntu bizi ni Vision Fit. Wowe? Osime batajya bagereranya. Osim. Wowe? Wizo. Wizo. Wowe? Nkuko mubizi ni Bonete. Ko mubizi ni Bonete. Iyi ni Bonete. Harimo Giant William, kanda subscribe kuri Mateso Empire, kore share. Sharing ku bacama bawe, ukore like. Ibintu biburyo dusetsa. Si dusetsa. Turabakunda cyane. Bye bye.